Urashaka mama? Cyangwa ntago uzi gutera akabariro? Ye. Ntago kwizi. Njyewe akabariro gusa nta biryo utahashye nta kintu bimaze. Nateye imbariro nyinshi ahubwo akabariro ni kamwe. Imbariro, iyo mbaza imbariro. Nateye imbariro. Ubishatse nawe narugutera. None gutera urubariro n'umuryango wawe. Niba wabibasha kwera iki umugore wawe yakwanga. Kucya guca inyuma. Ibyo ni amaherere naragwiriwe. Ki kugira ngo subirane umugore wanjye. Narakubiswe Mwapfuye iki? Nta kibazo gihari n'umugabo wankubise. Ndakubitwa nk'izakabwana. Sura ujya uhaha. Nashakaga ngo mungire inama nta kindi. Ndiye. Koko musigana n'umurangaje. Niko. Kikambambira ishyira hanze ziri mu. Kikambambira ntacyo zimaze umugore ntacyo. Nigeraye kumva vayo. Ninde bishyira kura kwiriya ntebe yanjye. Reba. Urandebera. Kubibona uretse wiga. Meze kunda guhengereza ugira imico yo kudahengereza. Hari uzengereza uyu mugore. Niba utazi ubugore bugorama itako ntabwo umuzi azakugorora itako utabizi. Nese ibyo kurya waruzanye si? Ibyo kurya? Inda yaragutanye. Uravuga ibyo kurya utazi ukuntu yangejeje. Ndanigwa. Ndanigwa nkenda guturika umwoyo. Cyangwa ni n'iki? Ko azakwica wajya gufatana agakira. Kirana. Urumva rero. Ejo bundi cyagiye wari wagiye kuzana niba ari ibicyagutumye. Narakubiswe nk'umuvandi. Wakubiswe se habaye iki? Kugira ngo ndagukunda hasigaye nakwikuza ariko nkaba muri urugo kuko biratangaje. Leta iravuga aho kugira ngo bazakunige kwita upfa tugaponya ukagenda. None nzagumana n'undi nzana amagara. Uragiye ugiye gufata inzira se? Nakubiswe umuvandi, nakubiswe pe. Yaba yaradufataga cyagihe. Wunguke? Yari kutwica. Kwirenza dore ukungana. Ariko uzi ukuntu amaze gutumba. Ibi bisa n'ibyiza. Agasafuriya. Akangaka nakunyuze mu mangazini. Urareba? Kugira ngo mugire neza yo kata ntugakuka amenyo. Ndakubwiye nta kuntu ntagira. Ejo bundi nakuzaniye amasahani. Yanagiye sinzanagiye. Ajya he? Arakangaye uriya ntabwo ari umuntu. None se na mwese mugiye kudusiga hano? Ngusiga he? Ntagusiga. Ntabwo ushobora gusiga aho kugira ngo mume gusiga. Nakwemera nkabona ko urafuta ukaguruka. Idako. Yewe mbega amahiri. Yankwishe umunigo. Ngiye kubantu bagiye kwinyarira. Wowe se ntabwo ko nzi ko ufite imbaraga yagushoboye. Ugiye naziraga? Naziraga akantu k'akagabo kari kari aha ngaha ku bwanwa. Bumeze nk'uburoso. Nasanze bari gukorana bakorana bagirana gutya mukorakora agira ibintu. Mbona muhaye ikintu niba ari telefone ngo niba bavugana. Ese umuntu avugana n'undi bari kumwe wakira telefone ariko ibyo ngibyo nari mbizi. Cyangwa yamusabaga nomero, wasanga yamusabaga nomero kugira ngo bajye babona uko bavuga. Ukuntu nta bwenge ugira. Yamusabaga ibindi bitari nimero. Aho hari hasigaye gato nari nangiye kubona umugabo atera intambwe ajya mu cyumba. Ubu ngubu kari kabaye. Niba nari kumutema niba yari kugenda gute simbizi ariko usanga ajya mu cyumba bari nawe bakubita. Waretse nizize umunwa wanjye. Ihangane nabisebe se wazanye kumba. Warebye reba mu bwoko. Reba neza. Ahubwo yaranakwishe. Iyo nkovu ureba ni ahantu nikubise ku kintu kiruwa. Yarakwishe neza neza. Ntashimira. Gira shima. Ihangane. Yawe ibyiringira cyane. Gutyo. Danje ihatanye. None aka kabako. Njyane mu cyumba. Ukajyana mu cyumba. Adusanze hano mbese tuganira ko nzi ko aya masaha badaha. Ahubwo zana nkajyana ataza. Zana yashira yako. Kugiye. Ndakajyana. Ujye utanshimiye. Kangushimire. Urakoze. Ujye ugira gutyo buri munsi. Wowe bituma stress yanjye ishira. Kuko ngiye maze kuremba ngiye angeza aha ngaha. Ngewe ngiye gushaka. Ngiye gushaka ubundi buryo gukora ngende. Jya wihangana nye. Wihangana. Kwihangana n'amahiri. Gashaka azabona ariko. Niko. Bya biryo ubirangize. Ubirangize. Naza umbeshyire ko nabiriye. Nijye ubihaha. Sawa urakoze. Umva fi. Kandi nkubwire. Ntunywe amazi. Wige utaza kurwara urwangati. Urumva? Yego ntabwo naya. Utatuma njya kwa muganga kuvuza n'amafaranga nifitiye. Urumva? Musaza. Bite. Salamu. Komeye. Turimo wivugisha se n'ubuhoro. Sha mwazindutse nk'umwaku pe. Siyo duhamagara agasembura dukeneye namwe twazindutse nk'umwaku. Fiye ukore umuti wa mperezayo. Fiye uri hanze ukore umuti wa mperezayo. Uzane urawunywa nimugoroba. Umuti wa mperezayo se ni bwoko ki? Ni umuti bakora utuma ibirungo birabishira arwaye ikirungo kubera ibiryo. Umuti wa mperezayo nyine guhezayo ibiryo. Guhezayo ibiryo. Biteze. Yagiye asohoka uko binyura. Wananutse nk'umuntu utarya. Kunanuka sikishesha. Waretse. Mwebwe murabyibusha wagira ngo muri inturo. Urasa neza n'inzara. Inzara? Urasa n'inzara. Wavuze ingari sisesha. Inzara kwishe kabisa washize. Mwebwe muri kumungara muri kubyinira ku rukoma sha. None se urabura iki? Ndabura iki? Kuri umugabo mu bandi ukaba ufite urugo. Ujya nari umugabo ntihabwa intebe sha. None se urabura iki? Ariko yaba nananukaga. Nubundi uri kunanuka biba bananukaga. Ugati yabo none unashiragamo. Yaba nananukaga ariko imigeri irandembeje. Iki? Imigeri. Wabaye moto se? Moto? Yandese aho. Ndenze moto. Nabaye ifarashi neza neza. Imigeri yandese. Imigeri yandese. Cyangwa usigaye nawe unywa ugasinda ukarwana mu kabari bakaguhonda ukarya imigeri nyine nk'abo bandi bose nirwa mbona hari iwanjye. Mwe mugira abagore basinda. Ni umugore wawe? Nawe se ajyanywa? Ariko nakubwiye kuko ariko ninuza ni inyundo ni kakandi ngo ni inyundo karunguruka karambuye. Mbwira se imigeri ndiguha. Twaretse se. Dore umuniko. Ninde se ukuniko? Se vuga dore vuga uri kurisha amatsiko. Dore umunigo. Dore umunigo nyabo. Dore umunigo. Ugakanura amaso ikibi nuko wakubita umunigo ukasa. Akumvise uzwe mu marota wa. Sivuga iminigo. Byane iminigo ninde banigase? Mva reka kumvugisha menshi. Umunigo nariye wonyine. Uzirikize. Ku buryo naringiye gutumbuka mu mara neza neza. Wanyaye kunyara gusa. Yaba we. Yaba we. Uziko bakuniga ugasura. Noneho ugasura imisuzi ikabura imitsi ikarega aho ku munsi wanyu warureze neza neza. Ntabwo ngiye mfite ikibazo. Unigwa nawe ukuniga gutyo kugera aho neza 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 neza. Iyi mitsi ingwe iragaragara. Nta mitsi igaragara ahubwo iraturumbuka. Uwanyu mukaba gup. Ese waziraga iki? Nzira iki? Mugira Imana abagore bari babakubita sha. Umugore yanize. Yanigagwe wemere. Gusa umuntu w'umugore agufata akakuniga akakumisha neza ku buryo mushuke ubu ni jenda. Erega reka nkubwire. Ukora ku mugore. Yambwiye. Ku buryo yakaniga se? Yambwiye nzi ko ni inshuti yanjye. Buriya abantu bavuga bihweza no kubeshya beshya bagenda basa nk'abarya umunyu ngo n'isukari. Baruma bahuha nk'imishushwe dore ko basa nayo. None se ndabwira umuntu utiyize. Nari muzize neza neza. Ameze nk'umushushwe. Babita bagiti mu jisho. Bamumenye. Nari muzize. Se kuvugira mu migani ukamutatubwira kuvuga buhoro nubwo inshuti yanjye ikuzanye ushobora kuvuga buhoro. Icyo nari nzi ndakizi. Nari meze yaneye kumera nk'ipikipiki. Umuntu ngo ntawe yoberwa umwibye. Dore imisuzi. Ntawe yoberwa umwibye ayoberwa umuhisha. Reka mwibare ayoberwa umuhisha. Umugore wawe ari ayoberwa n'amazi yo koga. Reka twumve tubwira. Reka twumvikane nawe ubundi nayoberwa umuhisha. Ayoberwa umuhisha nyine urabizi nawe. Kuvuga ngo kutunga hari ukuntu wahabasanganye hanyuma urahanakubitirwa. Oya. Abwirwa benshi akumva bene nabivuze rega. Ariko ndanizwe nakubiswe. Wahinduye ibitekerezo se? Ibitekerezo ki? Nari ngenga bitekerezo mfite. Wahindura ibitekerezo. Ariko gukubitwa n'umuntu wazanye ushoboye kumporera. Umva gukubitwa n'umuntu wazanye. Wo kugira ngo ukubitwe n'umugore rwose. Wazinguka niba ntacyo yakoze, urumva? Niba ntacyo yakoze kanze tujye inama. Urumva? Wazinguka usigare mugana ngiye mu ntacyo kibazo. Kizaho kubitwa n'umugore koko kanyo. Ahubwo asari. Nawe yarigerereje ariko. Ntabwo uriya mugore n'umugore utubona kagasasa. Yagiye mu kora yanjye ndebera ko ariko masanga igikobwa cyiza cy'amabuno ndebera ko ataraza cyiza cy'amabuno umugore w'umwana si umugore w'inzobe muremure abaniga baranigana bya danjare. None uriya mugore uva ko ngo narashatse ngiye namutangaho byose. Iriya butike uremerewe hebe. Butike imwe se nshaka mbwire icyo ari cyo cyose ariko uriya mugore Kanyombya ndashiduka naramutwaye. Kasasa ku bwanwa. Abagore b'iki gihe nawe umva reka butike ishira kwisubira. Oya ikibazo si uriya mugore ntabwo ari butike. Ujya umubona atambuka bigigera bigenda bigigera byabona bigenda bigigera none ngiye mubona nsigaye ncuruza ku gasantere nabona atambuka bigenda bigigera urandamutsindira. Ubu umugore wanjye sinatuma agera hariya ku kazi nazamuhamagara agatakamubana. Ubu ni ukuvuga ngo nawe umwejeje mu rugo. Nakora akazi ko mu rugo nanjye nkora akazi nyine ku kazi kanjye. Kukurebuzwa tu. Se mwebwe ko numva muri kujya impaka. Muri kujya impaka ziki? Twabasuye se wari ubireba. Basuye. Hano mu ijoro mu bicu. Numvishe ntibatumaga umuti se bamerezayo. Umuti bamerezayo? Natume ko numvaga. Kirura kitumereye nabi natwe. Ubwo mugabanye ibiganiro ndumva muri gusakuza cyane. Ariko aha nta muntu muzima uba hano. Buri umwe wese arakubwira ibye. Umwana utambuka akubwira. Reka sasa. Byihorere mumbwire umukozi nabi. Natinze nari kwisiga amavuta hariya. Kubikosera mbabwire. Mungire inama. Twibagirwe ibyahise mungire inama. Njyewe inama mugomba kungira njye nyigire kuko umugabo agirwa inama yayigiriye. Njyewe aho kugira ngo muzanzanirwe n'umugore. Dore ko leta iravuga ngo aho kugira ngo muzarwane mukomerekanye bashobora kubatandukanya. Bitangire bitaraba. Ubitangira. Ukumira bitaraba. Reka rero bikumire bitaraba. Ukamwereke. Wowe inama uretse guha inama ariko ugereka. Oya wivumba amagambo. Inama yo gusa. Wivumba amagambo. Mwebwe ba nyirabayazana kugira inama. Mubwira. Wimugira inama. We yakubwiye ati urangira inama y'iyo nigiriye. Iyo nigiriye. Ngira igitekerezo cyawe ukuntu wabitekereje. Umugore wanjye muramuzi ni muremure. Inama nigiriye muyingire nyuma ngiye gushaka umugore utari muremure. Nawe wigerejeho erega uriya mugore ntabwo muberanye rwose. Ntabwo tuberanye pe. Wigerejeho. Ni muremure. None ndeba. Ngomba rero gushaka ureshya n'agacuma k'abarusi. Mugufi cyane. Ubanza atazasuzugura. Niba utazasuzugura ntabwo azankubita. Umugore akangahe? Kuko naze kunkubita nzagira gutya mutsikabire mukandagire. Uzamukubita. Kandagire. Kubita bamutwara ahubwo banza. Azakwemera se uzi ko azakwemera se basa. Akantu kagufi kabura iki kabura gute kunyemera niba. Menya ko kazi gato karyo ubwatsi ushobora kujya kuki tugenda. Ubwo muri iyo uvuga amagambo. Ubwo muri iyo ngozo ukavuga uti ngo gazahita kemera. Wowe ufite ijambo ryiza. Gazahita kemera tu. Gahita kemera. No ku ifaranga. Dushyireho. Kemezwa n'iki? Dushyireho. Amafaranga ni Kanyo. Kemezwa n'iki? Gazahita kemera. Uriya ureshya n'igihumbi azananira. Ngamuhaye 10,000 none yakugira muremure zayi. Reka nkubwire ariya matayi niyo shaka kuko uriya nasuzuga azamukandagira aberetse. Ahasigaye mbabwire bavandimwe. Ni ryari? Ni ryari? Ndetse n'umwererano nzabatumaho. Sabe n'abakobwa n'abandi baze baririmbe bagerageze kunyereka ko mfite ibirori. Nzazane ka kantu se kigije siramu yarimba mu bubari. Igiti kuri mu bubari. Yavuze ko nta jambo mfite. Mureke. Ahubwo shaka. Oya shaka. Ubu mfite ijambo. Meruka uri kwa mafyera. Usa n'urwirungu byagenze bite? Uravuze ndi gukubitaho kuriya aba yinjira. Uko mubitaho yinjira. Singumije kuri. Ubone uko ndi kugakubita gutya aba yinjira. None se yamara kuza nkareka niyo mpamvu mubwira ati yaratumbye. Burya Imana ivana ku cyaro. Yaratumbye rero. Imana yaratumbaganye. Imana ivana ku cyaro. Uyu yari kwa mafyeri acuranga asa n'urwirungu. Sasa nawe undi uririmba ngo vuga umunsi nijoro. None nsigaye nambuka zose zikareba. Yajyaga asaba 20 bagacurangira abantu. Uyu nguyu yameze ariko. None nsigaye nambuka nakavuga ati dore ngo yareka bagwikira akaje kuza kuririmba. Kuza kuririmbira nta kintu. Nta kibazo. Umugore yitwa mubwire agenda repete. Ujye kuri repetition asigaye. Amazina y'umugore yitwa nakwereka indirimbo kuririmba. Amazina. Banza umbwire banza ukaririmbaho gato. Ndamushaka ariko niba yitwa Nyirafuku. Niba ari Okay, reka nyo. Okay. Rero usimbuke. Ubwo. Wowe ushobora kuza kwigarura. Nta kibazo. Kubwo ufite amagambo menshi. Hanyuma ucuyankebya. Unsurize madamu wawe dore ntageze adahari iwankebya. Ndashona. Wowe musaza. Sawa sha. Abakobwa batanu hari Sara, hari Sira, hari Toruko muri bo, hari Domina Maria, umwiza akaba Sherina. Hari abakobwa batanu, hari abakobwa batanu. Elina. Yifuje kuturamutsa, yifuje kuturamutsa, aramutsa Sara, aramutsa Sira, aramutsa Dore umuto muri bo, aramutsa Domina Mariya, ahobera Sherina. Yaje kuduha indabo, yaje kuduha indabo, aruha Sara, aruha Sira, aruha Dore umuto muri bo, aruha Domina Mariya, inyisha ziha Sherina. Yifuje kudusezera, yifuje kudusezera, asezera Sara, asezera Sira, asezera Dore umuto muri bo, asezera Domina Mariya, yibyarira Sherina. Vuga. Ubu rero nagiye musigara amahoro, muzabwire ba Mutoni, mubabwire bose ko nagiye ngiye kubavuganira. Hanyuma Nyiramaturege bye bye, komerekeza. Scovia, Scovia wigenda urira. Scovia ntiyarira, ari bye bye, nzabazanira za biscuit, mbazanira sosiso n'ibindi byose. Ale bye bye, ale bye bye. Okay. Ay. Mbega urugendo rurerure. Scovia waje nawe. Ndabona Nyiramaturege bite? Saba saba. Santiago. Manu. Na Manu yaje. Aha. Ya. Bite se? Aha. Ay. Ariko muri mu bukonje namwe nk'iburaya kweli. Nabavuganiye. Nta mpamvu yo kugira ngo musigare inyuma no kuvuga ko buhahara. Filime buhahara iteye ubwoba muri Canada bayishimiye. Ya. Mbega i Buruseli. Reka rero mbabwire, ubu ngubu nukuvuga ko nabasizeho mbabwira nti bazajya badukora ikintu cyitwa subscribe kuri kino Kanyombya Official, bakore na Instagram kugira ngo dufate abantu tubone aba followers. Turababona benshi, muhumure, hasigaye dukore. Ya. Nyiramaturege uraho, ni wowe?